Kaze none kuri amakuru twabateguriye n'amakuru mu gihe kwezwa nange Vianney muri Rwanda aza gufatanya na mugenzi wanjye Fidèle irizaba imbuto twari tumaze kubabwira mu kanya mu gihe asigaye amasaha make ngo imipaka yo ku butaka yari imaze imyaka ibiri ifunzwe kubera ingamba zo gukumira ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 ifungurwe abaguzi ngo bafite ikizere ko hari icyo bizagabanya ku kibazo cy'itumbagira ry'ibiciro nabyo twezwa na Bosco kwizera aho yafatanyije na Joseph Mushimire Hirya no hino mu masoko y'imbere mu gihugu abayagana bakomeje guhuriza ku kibazo cy'izamuka rikabije ry'ibiciro y'ibicuruzwa binyuranye birimo ibiribwa n'ibinyobwa bisembuye n'ibidasembuye bibaza impamvu ari izamuka rero y'ibicuruzwa bituruka imbere mu gihugu n'ibitumizwa hanze bikabayohera gusa inama ya minisitiri yatse gufata umwanzuro wo gufungura imipaka yo kubutaka ihuza u Rwanda n'ibindi bihugu ruhana imbibi kuri uyu wa mbere tariki ndwi werurwe ku buryo ari icyemezo cyitezweho byinshi n'abaguzi nk'uko babisobanura nk'umuceri wamaze kujya kuri 27 Ako mpaka rusumo da kugarusuma urujya n'undi yarugende biruza umukeri asubira kuri 15 kwa 15 bango muri Kongo ikintu cyama nk'inkweto zimaze guhenda cyane inkweto y'ibihumbi 25 yako to cafe cyangwa muraza amakagi bukavu akazana inkweto inkweto y'ibihumbi 10 zawe gibona ko ibintu byiza cyane ugiye rwaza abantu byiza cyane gabisa biciro birazamuka buri munsi uko bwije nuko bukena ariko twaheza impamvu yaratuyobe ahubwo ubwo turagira ngo mwe mwatubariza tukamenya impamvu ari iyi urabona n'imboga noneho zahenze kandi imboga ziba zihingwa hano mu Rwanda mu gihugu ibintu wenda byahendaga byabaga ari nk'isukari amavuta wenda bakavuga ngo biba byavuye nko hanze ebyinshi na keshi ariko urabumva ko n'ibintu biri guhingwa hano mu Rwanda byahenze sinzi impamvu zamuka ry'ibiciro riri kuduteza inzara kuko birahenze cyane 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 nk'isukari n'amavuta biri kuzamuka umunsi ku wundi uko ugiye kugura uyu munsi usanga hiyongereyeho ibiceri twifuza ko byagabanuka kuko nk'aba rubanda rugufi kubibona biratugora ntago turi kubasha kubibona ikigo gihugu cy'ibarushamihore NISR muri gashyantare mwaka cyatangaje ko ibiciro ku isoko mu mijyi byiyongereyeho 4.3% muri mutarama 2022 bageranje na mutarama 2021 uhagarariye abikorera mu karere ka Nyarugenge Munyabara Mesprie avuga ko hari ibicuruzwa nk'isukari yizera ko ibiciro byayo bigiye kugabanuka bitewe n'uko hari itegerejwe kwinjira ku bwinshi isukari yazamutse ku isoko mpuzamahanga ariko nagira ngo mbizeze ko muri iki cyumweru isukari ishobora kongera kumanukamo gakeya kuko yari yazamutse cyane yageze ku 70 ivuye ku 39 ndizera ntashidikanya ko yenda ishobora kuva ku 70 igasubira hasi wenda nk'65 icyo ni ikizere dufite ko dufite abashoramari bagerageje kuzana isukari nyinshi ubu mu bubiko bw'isukari aho bita Dubai Port harimo isukari izasohoka muri cyumweru kiza kuza dufite n'abandi bacuruzi bazanye isukari nyinshi irimo kuva muri Swaziland nizera ko ibiciro by'isukari bitazongera kuzamuka cyane Umunyamabanga nshingwabikorwa w'ishyirahamwe rirengera inyungu z'abaguzi Ndayiyeze Isaie avuga ko abacuruzi bagomba gukurikiranwa neza kugira ngo batitwaza izamuka ry'ibiciro ku isoko mpuzamahanga bakazamura ibiciro mu buryo bukabije niba hari itegeko ryihiganwa no kurengera umuguzi ryubahirizwe aho ubona ibiciro niba ku isoko bizamuka n'abacuruzi ntibagaragaze nibura igiciro ngo tumenye se iki kintu kigura gute ugasangura mubaza ibi bintu bigura ngahe niba ugeze mu iduka bikagusaba ko buri kintu baza ngo kigura ngahe kandi bagombye kumanika ibiciro ku bicuruzwa byabyo urwego ngenzuramikorere rura rwatangaje ko igiciro cya litiro ya lisansi cyashyizwe ku mafaranga 2,266 izamuka ry'amafaranga 31 naho litiro ya mazutu yashyizwe ku mafaranga 2,201 bivuze izamuka ry'amafaranga 61 ni ibiciro bishya byatangiye kubahizwa kuri iki cyumweru tariki 6 werurwe kugeza gicurasi tariki 5 uyu mwaka wa 2022 umuyobozi w'ishyirahamwe ry'abatumiza ibikomoka kuri peteroli asimpel eric mutaganda avuga ko izamuka ribagiraho ingaruka nk'abacuruzi nkatwe abacuruzi twarihanganye twumvikana na guverinoma yuko tubanza kubibara neza hatagira impa ingaruka nini kuri ku bukungu bwacu urumva ibiciro byarazamutse cyane kuva mu kwa mbere kwezi twa tuhindiye mu kwa gatatu kubera ubwumvikane hagati y'abacuruzi bikomoka kuri peteroli hamwe na guverinoma niho byari mu Rwanda by'abanyarwanda companies ikorera mu Rwanda kwihangana no kumvikana
kugira ngo dushire ibiciro bita bidahanitse cyane kandi bituma izindi activities zigenda neza ariko ibiciro bitazamutse cyane. Imuguke mu bukungu Stratu Habyarimana avuga ko isi yose irimo kuzahura ubukungu bitewe n'uko ikirozi cya COVID-19 kirimo kugenza make, bityo ibicuruzwa bikaba birimo gukenerwa cyane kurenza muvuduko wo kubyaza umusaruro ibyo bicuruzwa birimo gukenerwa, bityo bigahenda. Asanga ari byinshi biri inyuma y'irizamuka ry'ibiciro ku isoko mpuzamahanga, ariko hakaba n'impamvu zimere mu gihugu nko kuba ubukungu bwari butangiye gusubira mu buryo, ariko ugasanga nk'imipaka imwe yari igifunze wenda tuvuge kubera COVID. Abantu bavuga bati twirinde kujya mu rwego rwo kwirinda, reka twirinde urujya n'uruza hagati y'ibihugu, ugasanga nabyo bituma na bya bicuruzwa tuba dutegereza byashoboraga kunganira ibindi. Mwibuke ko nababwiye yuko bishobora guterwa n'uko ibicuruzwa biri ku isoko bishobora kuba ari bike ugereranyije n'ababishaka. Rwa ruherekane rw'ibicuruzwa rwatuma abantu babona ko hari icyuho wenda mu isoko ryo mu Rwanda, ku buryo bihutira kujya kubishaka n'ahandi, ugasanga cyacyuho baratenda kukiziba, urumva bitewe n'uko nyine iyo mipaka itarifunga. Ariko tukava dufite icyizere yuko niba imipaka ifunguye none kuri ubu ngubu, ibyiza nuko bimwe muri ibyo bicuruzwa dushobora kubibona wenda mu bihugu duturanye, ugasanga uko bije mu Rwanda bibaye byinshi ku masoko mpuzamahanga, nako ku masoko yo mu Rwanda none ababihaha bakabibona ku bwinshi no bicuruza bakabona ku bwinshi, bityo bya biciro bikaba byagabanuka. Minisitiri w'ubucuruzi n'inganda Habyarimana avuga ko ikibazo cy'ibiciro ari ikibazo mpuzamahanga, gusa ngo ari byo nk'igihugu cyitayeho ku buryo izamuka ry'ibiciro rikomeza kugenzurwa. Ni ukuvuga ngo nk'ubu twahari ingano twajyaga tuva hirya no hino, ariko hari n'ifu y'ingano tuvana muri Turukiya. Turukiya nta kibazo ifite, ugasanga ni igisubizo kimwe gishobora kuboneka. Hari amavuta twavanaga, ntabwo twavanaga muri Aziya, ariko mu cyumweru gishize cyangwa mu cyumweru gishize hari inganda zo mu Rwanda twashatse uburyo tuborohereza ngo bavane amamesa mu gihugu cya DRC. Ubu buto tubona babujyana mu ruganda ari amamesa, bakabutunganya bugahinduka ubuto bubonerana nka kuriya tuba tubuguze, ariko noneho babukuraga kure. Ubu rero babubonye mu gihugu cya DRC bitewe no kuganira nabo, ibiganiro twagiranye nabo bitandukanye bituma tugira uruhahirane. Ibyo ni ibisubizo biza bisubiza hahandi baranguraga batabonaga. Hari ugushaka n'ibyo bikorwa bindi, ibicuruzwa bindi hirya no hino, ariko sinahamanya no kuvuga ngo wenda mu gihugu cyo ku ruhande cy'iburyo cyangwa ibumoso ngo birahendutse, kuko nubwo nkatwe mu Rwanda dufite inflation ejo ndi batangaje nko muri kinyiri hejuru yacu yacu kuri 4.3 iyo mu cyanya ni 5.18. Muri Uganda twabonye crisis z'amazoto bayibuza, twe mu Rwanda nta wayibuza. Nkavuga nti nta ntitwihutire no kugereranya, yega imipaka ku bucuruzwa yari ifungwa n'ashobora kuba barangura ibyo akeneye kurangura, ariko igisubizo kiri mu gushaka imirimo, mu kongera imbaraga z'imirimo. Raporo y'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buhinzi n'ibiribwa FAO igaragaza ko ku rwego mpuzamahanga habaye izamuka ry'ibiciro by'ibiribwa ku kigero cya 3.9% muri Gashyantare bagereranyije na Mutarama. Amavuta yo guteka yazamutse 8.5%, ibikomoka ku mata bizamukaho 6.4%, ibinyampeke bizamukaho 3%, harimo ibigori byazamutse ku kigero cya 5.1%, n'ingano 2.1% bitewe n'intambara yo muri Ukraine. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali. Dukomeje n'andi makuru kuri iki cyumweru. Itorero rya ADEPR ryimitse umushumba mukuru mushya Ndayiyeze Isaie n'umwungirije, bakaba rero batangaje ko bashyize imbaraga mu gukorera hamwe hagamijwe guhangana n'ibibazo by'ingutu biri mu iri torero ryanyuzemo birimo n'imicungire mibi y'umutungo. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney akaba yasabye abayoboke b'iri torero kwirinda ababaca intege kandi bagashyigikira ubuyobozi bushya. Nibyo twizwa na Jean Paul turatsinze mu nkuru irambuye. Kuri iki cyumweru nibwo aba bayobozi bashya ba ADEPR barimo Ndayiyeze Isaie, umushumba mukuru wungirije Rutagarama Eugene bimitswe kuyobora iri torero. Abayoboke b'iri torero bishimiye kubona abayobozi bashya bimitswe, ndetse babasaba gukorera hamwe kandi bagacunga neza umutungo wabo kugira ngo iri torero rigere ku ntego zaryo. Kandi amafaranga ajya agerageza abantu, ariko ngira ngo hariho inzego zishinzwe kureba kugenzura uko imitungo ikoreshwa. Icyo twifuza twebwe nk'abakristo nuko rwose ibintu bivugwa hanze mu bantu batubaha Imana bijyanye no kudacunga neza ibiba bivuye muri aba bakristo mwabonye, n'abakecuru b'abakene bitanga cyane, abapfakazi n'imfubyi, buriya tugira umuhati wo gukorera Imana, biratubabaza rero
iyo tubona umutungo uvuye mu bakristo uba ahubwo impamvu yo kurwana no kuvugana nabi no kwandikana mu binyamakuru bitugwa nabi turizera ko aba bantu Imana izabafasha cyo tubifuzaho cy'ambere no gusanga imitima y'abakristo kwa intambara nyinshi zagiye ziba mu ADEPR z'uburyo butari bumwe turifuza yuko abapasiteri bacu bamaze kwimuka muri kano kanya bakwegera umukumbi bakegera abakristo bakabahumuriza ibazo navuga byaranze ADEPR yacu no kudahuza kw'abayobozi nuko mubizi kugira ngo abantu bashe gukora umurimo kandi bakore neza nuko babahuje turifuza yuko abayobozi bacu bazaba abayobozi bahuje abayobozi bakorera muri timu abayobozi bakora ibikorwa bumvikanyeho kandi biteze imbere inyungu z'abakristo Umushumba mukuru mushya w'Itorero ry'ADEPR Ndayiyeze Isaie yavuze ko agiye gushyira imbaraga mu kugarura ubumwe no kunoza imicungire y'umutungo muri Itorero hagamijwe gufasha abayoboke baryo kugira imibereho myiza n'abanyarwanda muri rusange Icyambere ni icyo gufasha buri muntu wese kumenya inshingano ze kuko iyo hari utamenye inshingano ze agashaka gukora izundi byanze bikunze haza ibibazo rero urugendo tumazemo iminsi rwarimo kubaka inzego kubaka amategeko n'indi mikorere idufasha kugira imikorere n'imikoranire inoze rero ni byiza ko urugendo turimo tunafasha buri rwego rwose abashumba bamenye inshingano zabo kandi bazikore abakora imirimo itandukanye mu itorero itekinike bamenye inshingano zabo bayikore umukristo amenye inshingano ze kandi azikore Minisitiri w'ubutegetsi bw'Igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney yasabye abayoboke b'Itorero gushyigikira abayobozi bashya kandi n'abayobozi bagashyira imbaraga mu kunga ubumwe ndetse no kubaka itorero rishingiye ku ndangagaciro nyarwanda banirinda ababaca intege mu iterambere ryabo n'iry'umuturage muri rusange hari abashinzwe ubutumwa mu buryo bw'ubutumwa bw'ubuyobozi bw'Itorero akaba n'abashinzwe gucunga umutungo ko umutungo nabo baga kimwe mu byatumaga abantu bakunda kugira ibibazo by'amakimbirane twabasabye gushyira hamwe gukorera hamwe gufatanya kujya inama kugisha inama ndetse no gukora ibyo bavuga kandi ibyo bakora bakagaragaza ubudasa mu mikorere yabo ya buri munsi mu guha agaciro abayoboke b'Itorero mu kubatega amatwi ndetse na za gahunda z'iterambere babategurira bakazikurikirana bakamenya ko ibyo bahuje nk'amafaranga abaturage baba bashyize hamwe byakoze akazi bigomba gukora noneho bakanakurikirana n'imibanire y'abakristo hirya no hino mu gihugu Itorero ry'ADEPR rigiye kumara imyaka 82 rigeze mu Rwanda. Kuri ubu rifite abayoboke basaga miliyoni 2 rikaba rigira uruhare mu iterambere ry'uburezi, ubuvuzi, ubuhinzi ndetse no guhangana n'ibibazo byugarije imibereho y'abaturage. Jean Paul turatsinze I Kigali. Naho nyuma yuko leta yoroheje ingamba zo kwirinda COVID-19 hakakurwaho amasaha yo kuba abantu bose baba bageze mu rugo ubuhirya no hino mujyi wa Kigali abantu bagaragaza kwidagadura cyane cyane mu bice bisanzwe birangwamo ibikorwa by'imyidagaduro umunyamakuru wacu rero atubereye ahazwi nko ku Gisiment Fisto Felix Abineza wiriwe neza Mirewe neza. Mu minsi yashize rero mu masaha nk'aya ngaya ubwo hariho curfew cyangwa se ubwo hariho abantu ko bagomba kuba bageze mu rugo yaba saa 4 yaba saa 6 aya masaha wasangaga nta muntu n'umwe uri aho ngaho ku Gisiment kuko ndabyibuka ko hari n'indi nkuru yigeze gukorwa ariko uyu munsi inyuma yawe rwose ndabona imyotsi ndabona abantu byifashe bite nakubwira ko nageze hanga mu masasa 11 z'umugoroba ariko hari abantu benshi ariko bigaragara ko nta n'igihunga bafite reka bari cyo mperaho kuko biba bigaragara ko ari abantu batuje bisanzuye abantu bari gukoresha umwanya bahawe ahangaha ariko ikindi gitangaje Evelyn nakubwira nuko ahangaha ubona abantu usibye bari gushyikirana n'ibyo kurya no kunywa ubundi abandi babashyizeho agapfukamunwa neza mwaganira akakubwira ati narikingije ndetse ni nayo mpamvu ndi ahangaha na ibi ni ukubera ko leta y'u Rwanda yafashe umwanzuro wo gukora amasaha yo kugera mu rugo ndetse ku bantu bamaze kwikingiza abantu bakaba
batembera bisanzuye kuva mu gitondo cyane mugoroba bitandukanye wenda naka n'utubari ndetse n'ahandi hari umwihariko w'uko bo bagomba gufunga ku isa munani z'ijoro. Hanyuma rero Everine unyemereye ndi kumwe na Alexis ni umuyobozi utanga serivisi hano ufite ikigo cyitwa Kamegen akaba atanga serivisi zijyanye na restaurant ndetse n'akabari ngira ngo mubaze kuba muri kwakira abantu bikageza saa munani mukabaha serivisi mubihuza mute no kuba abantu baramaze kwikingiza icyorezo cya COVID-19. Urebye abakiriya twakiraga mbere nabo twakira ubu ngubu bariyongereye cyane kubera ko baza bisanzuye bamaze kwikingiza bakaba rero nta gihunga ubu bafite kubera bya bindi by'amasaha amasaha yarongerewe ubu nta kibazo rwose bafite nta gihunga bafite bariyongereye. Hanyuma ubu ngubu abantu iyo bicaye ubona bisanzuye bagafata serivisi cyangwa kwakunda umuntu aba yego ari gushyikirana n'ibyo kurya cyangwa se ibyo kunywa ariko avuga ati mukanya mutira binca amafaranga menshi kuyo yancaga. Oya, ubu nta kibazo amasaha yariyongereye abantu baratuje gusa bakomeza nyine kubahiriza amabwiriza ntabwo bashobora kuyica ariko ubu nta kibazo natwe ibyo twacuruzaga byariyongereye. Urero ni Gasana Alexis akaba ari umuyobozi wa Kamegen ni ikigo gitanga serivisi zijyanye na restaurant ndetse n'akabari hano ku Gisimenti abahazi angana agace karimo utubari twinshi ndetse mu mpera z'icyumweru guhera kwa gatanu kugeza ku cyumweru uyu muhanda mpagazemo ubusanzwe ubuca mu imodoka ariko mu mpera z'icyumweru nta modoka ziba zihari ndetse nk'uko muyibona inyuma yanjye hari imitaka abantu babicayemo bari gufata ibyo kunywa ndetse n'ibyo kurya ariko kandi ukabona n'abantu bisanzuye ngira ngo Verine urabiza amasaha yageraga abantu bari gushaka uburyo bajya mu rugo ariko ubu ngubu baricaye bamwe baracyatumiza ibyo kurya abandi baracyatumiza ibyo kunywa ariko ibi ngibi ni umusaruro wo kwikingiza nk'uko bamwe twaganiriye bagenda babigarukaho bavuga bati kwikingiza icyorezo cya COVID-19 kandi ku buryo bwuzuye ni kimwe mu byatumye noneho dushobora kubona uburyo bwo kwisanzura kuri ubu ngubu. Nakubwira ko abacuruzi ba hano bagenda bagaruka ku kintu cyo kuvuga ko buriya gucuruza amasaha makeya cyane cyane aya ngaya y'umugoroba cyane kuri aba bacuruza agahiye cyangwa se ibyo kunywa bisembuye ntihaba hari impungenge ko aba bantu bashobora kwisanzura bakarenza urugero uyu munsi ni ku cyumweru ariko ejo ni ku wa mbere ni umunsi w'akazi aho niba uri bubakereho bakibagirwa ko bagomba no kujya gushaka imibereho uko wabibonye icyo nakubwira ni uko ubwo uko uganira n'abantu bari hano niko bakwereka ko bazi agaciro koka icyo twakwita discipline ariko ni agaciro ko kwitwararika cyane cyane ku bijyanye n'icyorezo cya COVID-19 ndetse mu kanya mu makuru abakurikiye televiziyo y'u Rwanda babikurikiye n'imibereho yo muri iyi minsi usanga bamwe bakubwira ati turanywa mu rugero tugera igihe cyo gutaha dore ko n'igihe turimo n'ibiciro n'ibindi bakavuga bati ni ukwisanzura ni ukwidagadura ariko ku kigero gikwiye reka gushimire cyane Fiston Felix Habineza wakoze cyane kutubera ku Gisimenti mbwira abantu ko amakuru mu gihe bakiyareba ariko n'abakiri mu Gisimenti amasaha aracyahari saa munani nibwo utubari dufunga. Urakoze cyane reka dushimire mugenzi wacu Fiston Felix Habineza watugezagaho uko byifashe ku Gisimenti. Reka rero dukomeze n'ubundi n'andi makuru tukibafite aho kuri iki cyumweru tariki ya gatandatu werurwe uyu mwaka wa 2022 ishyaka PL ryahuguye abayoboke baryo bahagarariye abandi mu rwego rwo kubagaragariza amategeko shingiro n'ibyagiye biyahindurwamo kugeza ubu kugira ngo bihuzwe n'icyerekezo gishya cy'igihugu 2050. Inkuru ya Yusuf Sindiheba. Ishyaka PL rimaze imyaka irenga 30 rishinzwe ryahuguye abanyamuryango baryo ku mategeko shingiro yaryo n'ibyayahinduwemo kugeza ubu kugira ngo bihuzwe n'icyerekezo gishya cy'igihugu 2050. Abanyamuryango b'ishyaka PL baravuga ibyo bungukiye muri aya mahugurwa. Icyo nkuyemo cya mbere nuko no kumenya aho Parti Liberale yavuye n'impamvu yashyizweho kugira ngo irusheho gushimangira ubwisanzure bw'abantu cyangwa kwishyira ukizana n'ubutabera bigamije amajyambere.
yatwongereye imbaraga zo kongera kwibutsa amategeko mu byo kuri shingiro ishyaka PR kugira ngo abayoboke bose bashobore kuyamenya no kwibahiriza. Mukabarisa Donatire, umuyobozi w'ishyaka PR, aragaruka ku ntego nyamukuru y'aya mahugurwa. Uyu munsi icyari kigamibirewe cyane ni ukugira ngo tubagaragarize amategeko shingiro ibyayahinduwemo kuko twarayavuguruye muri iyi minsi ishize. Hari ibyo rero twavuguruye kugira ngo tujyane n'icyerekezo gishya cy'ishyaka PL. Icyerekezo dufite urabona nk'icyerekezo cy'igihugu, ubu twatangiye icyerekezo 2050. N'ishyaka rero rikaba rigomba gutanga umusanzu waryo kugira ngo icyo cyerekezo twihaye nk'abanyarwanda kibashe kugerwaho, intego twiyemeje zibashe kugerwaho. Ishyaka PL ni rimwe mu mashyaka amaze igihe kinini akorera mu gihugu cy'u Rwanda kuko ryashinzwe mu mwaka w'1991. Intego nyamukuru ryubakiyeho ikaba ari uguharanira ukwishyira ukizana kwa muntu. Sindiheba Yusufu, i Kigali. Ni televiziyo Rwanda ukomeje gukurikira aya makuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Dukomeza n'andi tukibafitiye inyuma. Abaturage bimwe mu mirenge ya Nyarugunga na Kanombe mu karere ka Kicukiro barishimira serivisi y'ikigo gishinzwe amazi isuku n'isukura kuko ngo ibibazo byo kubura amazi byahindutse amateka. Ni nyuma rero yo kuzura ku ruganda rw'amazi rwa Kanzenze hari mu karere ka Bugesera rutunganya amazi aturuka mu mugezi w'Akagera. Nibyo twizana mugenzi wacu John Gakuba. Bamwe mu baturage bavuganye na RBA bemeza ko ikibazo cyo kubura amazi kwa hato na hato ndetse akenshi bakayabona bayaguze ku giciro cyo hejuru kuba yacuruza ku magare ngo cyahindutse amateka. Mbusanga nta kibazo cy'amazi tukigira ariko mbere twarayiburaga ubu nta mazi tukibura, niyo yagenda nta minota 30 yashira atagarutse. Turashimira wasake cyane. Twajyaga mbere dufungura amazi ugasanga robine irarekura icyuka gusa. Ako bungo byaciyemo amazi yagiye ntago yamara minota 20 ataraza dufite amazi nta kibazo. Byari ikibazo gikomeye cyane ariko leta kare umubyeyi wacu yagerageje kumva ikibazo cy'abaturage. Badushyikiriza amazi ku buryo bushoboka kuko n'ibintu bigaragara ahantu hose bagiye bahubaka ibigega. Urutagungira Methode, umukozi wa Wasake ushinzwe gukwirakwiza amazi meza mu mijyi, yadusobanuriye uko iki kibazo cyari kimaze imyaka cyaje kubona igisubizo. Uruganda rwaje rwatekerejweho kubera ikibazo cyari kiri cyane cyane mu bice bya Kanombe, ibice bya Busanza, Rusororo na Remera ahariya muri za Kimironko. Uruganda rwaho rwuzuriye mu kwezi kwa kabiri 2021 twatangiye kuzamura amazi. Ubwo byasabye yuko twubaka rero imiyoboro nanone iva hano mu Ruganda ikazamuka igahanga, dufatiraho izamuka Inyanza hejuru, ariko ishami rinini turiyobora mu bice bya Kanombe na Kimironko. Uru ruganda rufite ubushobozi bwo kohereza amazi mu baturage angana na metero kibe 40 ku munsi, harimo metero kibe 10,000 yerekezwa mu bice by'akarere ka Bugesera. Aha tugeze ni icyiciro cya mbere cy'amazi asohokera avuye ikuzimu ahacukurwa ku nkengero z'Akagera. Hano uko mubona Akagera, hanyuma nyuma y'ahangaha ni naho urugendo rutangira kugira ngo akorerwe isuku avanwemo imyuka itari myiza ku buzima bwa muntu. Uretse uru ruganda mu mujyi wa Kigali hari izindi nganda eshatu zitunganya amazi zirimo Urwanzove rutanga buri munsi amazi angana na metero kibe 150, urwa Kimisagara rutanga buri munsi angana na metero kibe 24, n'urwa Karenge rutanga buri munsi metero kibe 111. Ubuyobozi bwa Wasake bwemeza ko mu mwaka w'2026 hagomba kuba harubatswe urundi ruganda rwongera ingufu kuziriho magingo mu mujyi wa Kigali kugira ngo bashobore guhangana n'uburyo abanyarwanda bakenera amazi, kubera ko umunsi ku wundi uko umujyi waguka ari nako abaturage bakomeza kwiyongera. John Gakuba, Televiziyo Rwanda, i Kanzenze mu Bugesera.
Arakoze mugenzi wacu John Gakuba ikanzenze. Reka dukomeze n'andi makuru y'ikigo cy'igihugu cy'ubuhinzi n'ubworozi RAB gitangaza ko uyu mwaka w'ingengo y'imari uzarangira hubatswe amasoko ndetse n'amabagiro y'ingurube agera kuri 15 mu gihugu mu rwego rwo gukemura ikibazo cy'isoko ku borozi bazo. Nibyo twizeho na Fiston Felix Habineza. Harerimana Emmanuel nabo bafatanya mu bworozi bw'ingurube tubasanze bari gufata intanga. Nyuma barazitunganya hagendewe ku ipimo bya gihanga byagenwe. Izi ntanga ziterwa ingurube yarinze. Abakora muri ibi bikorwa byo gutunganya intanga no kuzigeza ku borozi b'ingurube bagaragaza ko ibi ari inyungu ikomeye ku mworozi. Bifasha umworozi kubika kwizigamira ya mafaranga yakabaye agaburira isekurume. Hari n'ikindi cy'uko bidufasha kurinda indwara zishobora gukwirakwizwa n'amatungo umuntu avana ingurube hamwe ajya kuyibanguriza ahandi. Nimba hari ikibazo twari dufite gikomeye ni ukugira ingurube zirimo gusaza. Nimba mufite amakuru ko hamaze iminsi haboneka uburwayi mu ngurube, haboneka ibibazo byinshi mu ngurube, ndahamya neza ko bishobora kuba binava no ku macugane. Ingurube zivangavanze twashidutse zose zishobora kuba zifitanye amasano. Iyo rero baduhaye nka gutya icyororo gishyashya biba ari amahirwe ku borozi hafi ya bose bahantu batwegereye, kubera yuko baraza bagahindura amaraso y'ingurube zabo. Araza agatera intanga ishashi yari afite, ejo yabyo ariko byara ibyana bifite amaraso ari hejuru, ifite 75%. Aborozi b'ingurube batangiye gukoresha ubu buryo barabushima kuko bwabakuye mu bihombo bya hato na hato. Ingurube yararindaga ukaba ivana hano ukayigeza mu bundi mu dugudu ujya gushaka imfizi akaba n'ubwibuze, bityo ni ukuza agahita ampereza byadufashije cyane. Cya mbere ubu wizeye neza ko uteje icyororo cyiza. Ikindi cyiza kibamo intanga ziba zipimye ku buryo kwa kundi imfizi usanga hari imfizi bazirwaye nk'amakore, ibyo nabyo ntago bibaho. Usibye ibi, ubu buryo bwo gutera intanga bwanafashije aborozi kongera umubare w'ingurube zabo, gusa bafite ikibazo cy'isoko. Leta yadushyiriraho isoko ryiza rigari kandi ryagutse, bakanaturegera n'ibiciro kuko twebwe ibiciro byacu biri hasi cyane, kuko uriya aza kuzigura kuko ari we wenyine ayatubwiye turayemera kuko nta bundi buryo bundi dufite. Nk'abo baraza bakatwihererana bakaduha amafaranga make cyane, dufatanyijeho n'aba ngabo badukuriye twumvaga yuko rwose isoko ribonetse rirambye kandi rifite igiciro cyiza, twabigira umwuga ukomeye cyane. Kuri iki kibazo ikigo cy'igihugu cy'ubuhinzi n'ubworozi RAB kivuga ko ubu hari kubakwa amasoko yihariye y'ingurube, ari nako hashyirwa amabagiro azwi hagamijwe gukemura ibibazo bigaragazwa n'aborozi, nk'uko bisobanurwa na Dr. Fabrice Ndayisenga umuyobozi w'ishami ry'ubworozi muri RAB. Baratangiye ni mu turere 15 tugize intara y'Iburengerazuba mu majyepfo no mu majyaruguru aho umushinga bita Prisme ukorera. Baratangiye kandi kugira ngo hari hatinze kubona ibibanza no kugira ngo abantu bimurwe hakenewe gukorwa population ikorwe, ariko birarangira n'ingengo y'imari hamwe baratangiye mu turere tumwe twabashe kwihuta kugira ngo ibibanza biboneke. Amasoko y'ingurube 15 n'amabagiro nabwo hanafashwa kugira ngo igiciro kibashe kuba cyakontrolwa neza, baba mami bazagamo hagati bagafasha aborozi bakabona amaho ugasanga baha igiciro kidakwiye bakavamo. Ikigo cy'igihugu cy'ubuhinzi n'ubworozi kandi gisaba aborozi b'ingurube gukorana n'amasantere yashyizweho na Leta cyangwa abikorera bashoye imari mu gutunganya intanga z'ingurube, kuko ari bimwe mu byabafasha guteza imbere ubworozi bwabo. Ubushakashatsi bugaragaza uko ubuhinzi bwifashe ku rwego rw'urugo bw'ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare bugaragaza ko ingo zari zitunze ingurube zavuye ku ijanisha rya 37% mu mwaka w'2017 zigera ku ijanisha rya 33.7% mu mwaka w'2020. Fiston Felix Habineza, Kigali. Abakora mu kubungabunga imihanda mu mirenge imwe n'imwe y'akarere ka Muhanga baravuga ko nta bikoresho bikwiye bafite bikaba ngo bidindiza imirimo yabo. Ubuyobozi bw'akarere ka Muhanga buvuga ko ibi bikoresho bigomba gushakwa, ariko nanone hagategurwa n'umuhanda kenshi hagamijwe kunganira ibi bikorwa. Nibyo twizwa na Alex Namahoro. Mbuga Mpimbi Burera abana Nyabinoni ni umwe mu mihanda minini ica mu misozi miremire y'akarere ka Muhanga. Kimwe na kaburimbo Muhanga Ngororero Mukamira, imirimo yo kubungabunga yabaye nk'idasanzwe mu mezi atangira umwaka wa 2022 kubera imvura ikaze yaguye kandi bitamenyerewe.
niba ari bihe byabaye bibi niba ari bihe byahindaguritse natwe byaradutunguye ubundi muri bihe twabaga twicaye nta mirimo myinshi dufite mu muhanda ariko ubu ngubwo guhera mu kwezi kwa mbere n'uko kabiri udufite ibibazo muri uyu muhanda cyane w'impangu zirimo imbogamizi ihuriyeho nabo bashinzwe kubungabunga iyi mihanda ni ibikoresho bidahagije bagereranyije n'ubwinshi cyangwa ubukana bw'inkangu ziri muri iyi misozi ni uburyo kugira ngo tubone fose yuhamo amazi atambukira gakeya ariko n'ubundi twitegure n'ibyo turimo gukora natwe turareba ko twitegure ko bigiye kumanuka buriya tubonye n'ubufasha tukabona iriya mashini ikurura byose ikabimanura ikaza mu muhanda bikazamukira aperi tukagenda tukabimena byatworohera cyane ubu ngubu ibyo turimo gukora n'ubusanzwe na biriya buracya byamanutse cyane cyane nko mwino ntengo yacu dukeneye ingorofani tugakenera inyundo zimena amabuye ari yatenguka kuko aramanuka agafunga umuhanda yafunze umuhanda rero twebwe nk'abakozi kubera ko nta nyundo dufite bisaba kwikoramo tukayikodesha tugakoresha eni tukagenda tubiherekanya bakabigeze munsi y'umuhanda byagombye kugira ngo tubone nk'ubufasha tukabona nk'ingorofani none tukajya turitiyura tukajya turemera munsi y'umuhanda byihuta icyakora muri rusange abaturage barashima amatsinda yabo abakozi kuko akora ibishoboka byose kugira ngo umuhanda ukomeze kuba nyabagendwa abangaba baragerageza batari mahugu bya wacika ugahana rwose aho nk'ubu bagenda basibura wenda tugenda tumwe na tumwe aho tugiye turi amazi amanuka ku misozi imwe akabasha kuba yanyuramo ariko nta muntu tushira bitongeye ngo bisibe n'amazi yongere anyure mu nzira itariyo ikibazo cy'ibikoresho bidahagije kigaragazwa n'abungabunga imihanda kirazwi ku rwego rw'akarere ka Muhanga ariko umuyobozi wako Kayitare Jacqueline avuga ko mu rwego rwo kunganira abakozi hagiye kujya hategurwa umuganda kugira ngo abaturage muri rusange bazibe icyuho cy'ibura ry'ibikoresho mubikurerega muri iki gihe cy'imvura birumvikana ko abantu baba bagomba gushaka ibisubizo byose bishobora gutuma tugira ibibazo bike cyangwa singaruka nke zijyanye n'imihindagurikire y'ikirere birumvikana rero niba hari n'ikiba kitarateganijwe ariko iyi mvura yaba inganye gutya abantu baba bagomba gufata ingamba zo gushaka ibyakenerwa ibyo ari byo byose kugira ngo dushobore guhangana n'iki kibazo nyine cy'imvura nyinshi turimo baba rero aba bikoresho yaba umuturage wasenyewe yaba inzira z'amazi uyu munsi zikwiye gusiburwa niyo mpamvu mwabonye umuganda wose twawuganishije mu mihanda kugira ngo dushobore gutanga inzira z'amazi mu gice cy'umujyi cyane ho ni za ruhurura twakozemo ingamba zo zigomba guhangana n'iki kibazo cy'imvura nyinshi turimo zirafatwa kandi aho tubona ibikoresho bikenewe kugira ngo dushobore kugera ku ntego dufite ibyo nabyo birashakwa ababungabunga imihanda baba bari mu byiciro bibiri birimo abashinzwe gukora kuyo ku rwego rw'igihugu National Roads n'indi iri ku rwego rw'akarere bakunze kwita Feeder Roads aba basabwa kuza mu kazi igihe hari ikibazo babonye aho bashinzwe ariko bavuga ko mu bihe by'imvura idasanzwe bisanga bakora hafi buri munsi Alex na Mahoro imuhanga tuvuye mu karere ka Muhanga ariko twerekeze mu karere ka Huye hari imiryango y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi ituye mu murenge wa Tumba mu karere ka Huye imaze imyaka 27 nta cumbi kabisaba rero kubakirwa inzu zo kuba mu buyobozi bw'umurenge wa Tumba bwo buvuga ko iki kibazo bukizi kandi ngo bwatangiye kugishakira igisubizo aho kwikubitiro imiryango 46 igiye guhabwa inzu mu gihe cya vuba Calixt Kaberuka Uyu ni umukecuru nyirabashe kanseri idaho imyaka 74 y'amavuko acumbitse mu mudugudu wa Kigarama mu kagari ka Rango B ni mu murenge wa Tumba mu karere ka Huye. Kuri ubu uyu mukecuru acumbitse mu nzu y'igikoni yishyura amafaranga 5000 buri kwezi. Nyuma ya jenoside ngo ntarabona icumbi ryo kuba mu yitirye. Ibintu avuga ko bimuhangayikishije muri iyi myaka y'izabukuru agezemo. Ubuzima bwo gucumbika ubu ndashaje urabibona ko nanakuze. Nyuma nkumva ntekereza igitekerezo wambahomba. Nkisanzura nanjye ubundi gucumbika ndacumbitse pe kuva ubwo kugeza iyo nzu mubona nayo ndayishyura nyishyura amafaranga 5000 ku kwezi nk'abantu imana zavugiyemo baramba ubuse najya kuzacira inshuro mbeshye ariko mbabazwa n'ahantu nzasazira
mbonye aho ninjira nkayasazira ntacyo gucumbika ni ibintu bimaze kunaniza. Ubwo twakoraga iyi nkuru dusanze Mukandutiye Josephine nawe warokotse Jenoside utuye mu murenge wa Tumba hamaze kuzingutwa ngushye nyuma yuko inzu yabagamo akodesha yagurishijwe na nyirayo. Josephine avuga ko amaze kuba mu nzu zirenga zirindwi acumbika nyamara ngo yagiye shyirwa ku rutonde rw'abazubakirwa igihe kirekire. Nyine nagendaga mu murenge bakanyemeza ariko nabaga nagiye ku murenge bakanyemeza ngata negera ku karere najya ku karere nabo bakambwira ati tuzagushakira ariko none bakambwira ati amakuru ava hasi nagaruka hasi ngategereza nyine kubaza mpamagara simbone bampamagaye. Ubu ngubu nyine ngiye kwimukira ahantu naho mugahora naho sinzi niba ngo bimeze ute n'umuvandimwe nawe wantije inzu ubundi kuko kuriha ntago byakunda urumva nawe ntiwaza gupanga ahantu ufite ubushobozi. Aba baturage barasaba ubuyobozi kubagoboka bakabashakira aho gutura. Ubuyobozi buvuga ko hari inzu zirimo kubakwa zo mu bwoko bwa 2-in-1 mu kagari ka Cyarwa zigera kuri 23 zigiye kuzura kuko igisigaye ari ukuzubakira ibikoni no kurangiza kuzikinga. Izi ni z'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Tumba Migabo Vitali aheraho avuga ko ari zimwe mu zigiye gukemura ikibazo kimwe muri iyi miryango ibayeho isembera. Uyu mwaka mu murenge wacu hari abacitse ku icumi bagera kuri 46 bazatuzwa mu nzu mu buryo inzu ebyiri zigiye zegeranye akaba ari ahantu heza cyane kandi imirimo igeze heza ku buryo twabwira abacitse ku icumi bamwe bazatuza mu ikubitiro yuko vuba bagiye kuyijyamo kandi igikorwa gikomeza igihugu cyacu gihora buri gihe gikemura ikibazo kugera kiboneka kandi umushobozi buhari. Ubuyobozi bw'uyu murenge kandi buvuga ko buzakomeza kubakira abatishoboye barokotse Jenoside badafite aho barambika umusaya. Ibi bikorwa kandi bikazajya bibangikanywa no gusana inzu kugeza ubu zamaze kwangirika. Uyu mwaka akarere ka Huye kiyemeje kubakira imiryango isaga 150 y'abarokotse Jenoside badafite aho kuba muri rusange. Calixte Kabiruka, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Huye. Ikaze kuri aya makuru ajyanye n'imikino muri studio ya Televiziyo Rwanda ari kumwe na mugenzi wanjye Farage n'Intege. Farage, bimeze bite? Meze neza, turashima Imana. Aha, mu bijyanye n'imikino ndakurikira ariko bitari cyane. Mu kanya hari umukino wakinwaga na Manchester City na Manchester United. Ku bantu batashoboye kuwukurikira, urabanza utubwire urangiye byifashe bite? Naje muri studio umukino utararangira ku minota 77 ikipe ya Man City imaze kwandagaza Manchester United itsinze ibitego 4-1 nyirango nako n'umukino warangiye bivuga ngo ikipe ya Manchester cyangwa zombi n'izi Manchester ariko Manchester City ikaba ari itahanye ikamba ryo kuri uyu munsi iyo yakinaga ku munsi wa 20. Ishobora guhinduka ku minota wa nyuma kuje muri studio utararangira umukino? Oya, byarangiye ari 4-1 mu kanya narebyeho. Ndumva nizere neza 100% ko ari 4-1. Wafanaga iyihe muri izo zombi? Nta nimwe. Aha. Urakoze cyane. Reka amakuru yacu imikino tuze tuyahere mu karere ka Rubavu, tuzatuyahere muri Union des Jeunes Sportifs de Rubavu. Aha ngaha rero akaba ari mu karere ka Rubavu aho umuyobozi w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa, uyu nguyu akaba ari Olivier, akaba rero icyo yakoze ari kujya kwifatanya n'abanyarubavu kugira ngo bongere bazure imikino, dore ko kari karere kari kariswe Brazil cyangwa se aho igihugu gikomora abakinnyi bakina umupira w'amaguru. Navuga ko rero uyu munsi byari birori kuko hakinnye abana bakiri batoya hagati y'imyaka 4 kugeza ku myaka 12 ndetse bakaba banakinnye n'ikipe nkuru aho bafashe amarerero menshi mu karere ka Rubavu barayahuza bakoramo ikipe ikomeye, batumira ikipe y'Intare, dore ko hari imwe mu makipe akomeye, maze bakina umukino. Akarere ka Rubavu kakaba katsinze ibitego 3-1 bivuga ngo rero batangiye kujya mu murongo mwiza ndetse na Ministeri ya Siporo ikaba nayo yari hagarariwe kugira ngo bagara gaze ko nibura akarere ka Rubavu kazongera kakagira abakinnyi bajya hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze yacyo, ariko bikongera bikavuga ko Rubavu yongeye kuba Brazil. Ni igikorwa rero cyagiyemo abasportifu bose, ndavuga abatoza, abasifuzi, uretse n'umupira w'amaguru harimo n'abana bakiri batoya bigishwa gusifura cyangwa se kuyobora umupira w'amaguru. Wenda ibindi tuzabigarukaho, gusa icyari kimirijwe imbere nta kindi no kongera kugaragaza isura ya Rubavu, akarere ka Rubavu ko kuva kera katanze abakinnyi mu gihugu no hanze yacyo, n'ubundi bigiye kongera gukomeza ku bufatanye bwa bose bakaba babigizemo uruhare. Reka twihute tujye muri volleyball. Aha tujye mu majyepfo y'igihugu aho kuri iki cyumweru hasozwaga imikino ya volleyball, ariko ikaba ari imikino yari igamije kwibuka Padiri Kayumba. Ikipe ya APR Volleyball Club ikaba yegukanye igikombe ku mashanwa y'umukino wa volleyball itsinze Rege amaseti 3-1 ndetse navuga ko uyu Kayumba yafatwaga nk'imboni
y'umukino wa volleyball hariya mu majyepfo, akaba kandi yanabaye umuyobozi hariya mu Indatwa, dore ko yanakomeje kuba umuntu witangiye uyu mukino mu bakiri bato yakaho bigisha, kugeza ubwo ibigo bya hariya byamamaye muri uyu mukino. Ariko noneho mu mwaka w'2009 yitabye Imana, urego bati reka dushyireho irushanwa ryo kurya tumwibuka. Ibi rero byarabaye ku munsi w'ejo, barakinnye uyu munsi bakina umukino wa nyuma. Ikipe ya Rwanda Revenue mu bagore ikaba yatsinze amaseti 3-0 ikipe ya IPRC Kigali. Nguko rero uko byaje kurangira muri rushanwa ryaberaga muri Groupe Scolaire Officiel de Butare, ndetse bakaba banagaragaje ko bashoboye. Gusa ikipe ya Gisagara yari mu majyepfo ikaba imaze edition ebyiri titabira aya marushanwa. Benshi bakavuga bati ese ikipe ya Gisagara kuki ititabira? Byakabaye byiza ko tuganira n'ubuyobozi bwayo, ariko twaganira n'abasesenguzi. Umwe mu basesenguzi witwa Uhirwe Patrick yagize icyo avuga kutagaragara kwa Gisagara Volleyball Club mu marushanwa nk'aya ngaya, bivuze iki ku mukino wa volleyball? Ubwo ni igihombo ku bakinnyi, ni n'igihombo nakita ku mukino. Abakinnyi bakeneye gushitura imico se bazahera, kuko amarushanwa ni makeya. Irushanwa rirangiye mu kwe mu mazi mu minsi itambutse, irushanwa rya Forza ryaje rikurikira irya Rwanda Revenue, n'iri rya ririje ntago ribaye irishoboka ryazongera kugaruka. Riri mu kwezi kwa gatandatu ryo kwibuka rutsindura, ibaze kuva mu kwezi kwa kabiri kwa gatatu udakina, beruka gukina irushanwa rya Forza rirangiye mu kwezi kwa mbere, bagiye kumara amezi arindwi ni rwazongera kugaruka mu kibuga. Ubwo byose uwo mukinnyi abakinnyi mu Rwanda Sport turayizi, ariho ate akora iki? Imyitozo abayobozi bamuhemba yakoze iki? Ibyo ngibyo ugiye kubira mu buryo bwagutse. Ntekereza yuko icyo byarusa cyose kugira ngo gisagarize n'ubwirushanwa nagiye nkurikirana abaritegura ndetse n'entourage yari bakavuga ikibazo cy'amikoro cyabagonze. Ariko wenda nko kurikire yakure byakumvikana, ariko nta mpamvu yari yose justifiable yasobanuka kuba ikipe nka Gisagara ifashe edition ebyiri zitabira irushanwa. Kuko urero ni Patrick Wihirwe umusesenguzi mu mukino wa volleyball. Reka dukomeze tujye muri championnat y'igihugu y'umupira w'amaguru yarakomezaga ku munsi wa 20 imikino yarabaye ku munsi w'ejo. Ikipe ya APR Football Club ikaba rero yarashimangiye kuguma ku mwanya wayo wa mbere. Ikipe yatsindaga Gasogi United ibitego 2-0. Ikipe rero ikaba yarakomeje kuyobora n'amanota 48 ndetse n'ikinyuranyo cy'amanota cy'ibitego 18. Ibi rero byatumye ikipe ya APR Football Club ikomeza nanone kugaragaza igitinyiro, reka mbivuge gutyo, kuko ihanganye cyane n'ikipe ya Kiyovu Sport. Twerekeje mu karere ka Musanze, ikipe ya Musanze yakiraga ikipe ya Kiyovu Sport, maze ikipe ya Kiyovu Sport itsinda ibitego 2-1. Ibi byanatumye rero ikipe ikomeza kuyirya isicyataburenge, kuko nayo yujije amanota 48 ndetse ikaba inayirusha ibitego 3-3 ndavuga APR, kuko Kiyovu Sport izigamye ibitego 15 byonyine. Gusa nihuse Mukura Victor Sport yo iri ku mwanya wa gatatu n'amanota 36, Rayon Sport ku mwanya wa kane n'amanota 34. Ikipe ikaba yanganyije na Etoile de l'Est hariya Ingoma. Nanavuga kandi ko ikipe yari igeze kure ikaba yongeye kugaragaza igitinyiro cyayo ni Etincelles FC, kuko kuva ku mwanya wa 16 ukaba ugeze ku mwanya wa 11 nyuma yo gutsinda Espoir ibitego 2 uyu munsi mu karere ka Rubavu, ibitego 2-0 byatumye igira amanota 21 n'amanota ndetse n'umwenda bitego 7. Ikipe ya Gicumbi na Gorillas ikomeza kuba habi, kuko buri yose ifite amanota 15 n'umwenda bitego 17. Twasoje tubashimira mwese abo twakomeje kubana kuri televiziyo Rwanda, by'umwihariko muri aya makuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Tubifuriza gukomeza kumererwa neza aho muri hose mukurikira n'ubundi gahunda televiziyo Rwanda ikibafitiye, kuko zo zirakomeza. Mukomeze mugire ibihe byiza.